Iwe neza muraho murakomeye amahoro y'Imana abane namwe njye ndashima Imana ameze neza ndishimye kubera ko meze neza abana banjye bameze neza umuryango wanjye muri rusange umeze neza kandi namwe ndizera mumeze neza murambasabira kuri nyagasani ngo namwe mumererwe neza n'abatameze neza Imana ibahe kumererwa neza ntabwo sha bimfatiye mu modoka Narindi kugenda mba mbonye kamera mtavuga ni ari kuje profita wa mwana ugimenye ubwenge neri ugimenye ubwenge cyangwa imana izakureke byari blag ariko narindi kugenda nyine bituma hari icyo natekereje kuva karenda avuga ngomba kurara nyivuze koko hari igihe utekereza ibintu utabikora ubwo nyine bikaba biragiye ariko akenshi ntago bikunze kugenda kuko ngiye nkunda kwandika pe ikintu cyose kinjemo ndandika ikintu cyose nkoze nicyo ndi bukore ndandika iyo umuntu ambabaje ndandika iyo nishimye mba ndandika mbese ndandika pe nitwa ndandika kwandika nge ndanabyizera cyane rimwe na rimwe kuko niyo wanditse ikintu hari ukuntu kigeraho kigacamo ni ukuri niwumva hari ikintu ushaka gusaba Imana jya wandika umeze nk'aho uri kuyiganiriza wandike bizakunda iki kintu rero natekereje nta kindi ni iki ngiki igitsina gore cyangwa se mvuze igitsina gore muri rusange kugira ngo navuga ngo abakobwa ngo abagore igitsina gore muri rusange hari amakosa tujya dukora twibwira ngo nibwo tujya gukora ibintu bizima kandi wapi pe njyewe hari umukobwa umwe nzi yarifashe yafite umuntu baziranye biraho ngaho ariko ngo basigaye bitana ngo ni ba besto ibyo bintu mana yanjye bizakora ku bantu kandi ntabwo ari ngombwa rimwe na rimwe ni ukuri ko Imana mpindukire mbarebe neza dushaka twakitondera ku kajambo ka besto kuko hari abantu ugashyira mu bibazo uwo mukobwa w'umushuti wanjye yifate ngo afite besto baba bashuti pe nk'abantu bakuru bajye bagira n'ukuntu bahura mu bundi buryo gutyo gutyo gake gake ko mukora ibyo bintu mu buryo budasobanutse nimukundana nimuteganya no gukundana ni ibintu biraho ngabo buri hari ikintu nge namaze kubona abagabo bakunda bakunda ibintu biborohera nimba kubonye byoroshye hari igihe twe twishuka ngo umuntu aragukunda nyine kuko akubwira waje sukandeba ukahita uza wacitse feri yavuga ngo none se ejo twabonana yigo sha niriwe mu rugo ndimo ndakora amasuku uwaza se nkagufasha ibyo bintu ngiye mba numva atari ngombwa mba numva mu gihe umuntu nta gahunda mufitanye wapi wijya kujuwa rore y'umudamu kandi iyo gahunda nayo ihari ngo ni besto umushuti wanjye rero we na besto we barakomeje ubushuti bwabo niko bagira ibyo bakora reka rero besto azabona akazi keza ahembwa amafaranga menshi mu by'ukuri nta mafaranga menshi aba ku isi iyo ugifite umwuka wo guhumeka niyo waba nta gihumbi ufite ejo n'ejo ubundi ubuzima bushaka guhinduka ukaba umukire wawe undi wa mbere ni ukuri kandi niwumva icyo kintu cyifuza cyangwa imana ibikumere wowe nimba wumva ubishaka uvuge amina ni ukuri kandi byose birashoboka noneho umutipe abonye akazi keza ni ukuri ku buryo ari nk'umuntu ufite famiye yabasha kwita kuri buri kimwe akabona n'aya saving reka rero besto azabimenya akoresha uko ashoboye ngo bamutere inda umukobwa nyine uri kumva umutipe nimba bari basanzwe baryamana kandi ikindi amubona byoroheje kumutega icyo kintu kirashoboka abahungu cyangwa abagabo icyo kintu igitsina gore bajya babatega icyo kintu ariko amaherezo birangira nabi kandi birangira ari twebwe igitsina gore biruhije kuko nitwe dutwita nitwe tubyara umukobwa akoresha uko ashoboye bamutera inda inda irafata arabyara samaze kubyara noneho rero reka azajye kumuhangayika kumubwira ngo arashaka ko amushaka ngo ngewe ngo ntabwo bishoboka ntabwo nabyarira iwacu ngo ugomba kunshaka uko byagenda kose mutipe ati ndagushaka wowe nakundanye nawe ndagushaka niba wowe wenda bibayeho nkagutera inda ukeka ko nge nagushaka kuko naguteye inda
ese ubwirwa n'iki ubundi ko mfite iyo gahunda ibya besto rero bibabaye byahaduye abantu barashwana baraserera yego birababaje umutipe yemeye gufasha umwana nyine gutyo aje waravuga ati wowe uzabyare nge nzagufasha ariko ibyo kuvuga ngo ndagushatse ntago bishoboka umukobwa nuko yishe ubukobwa bwe kubera ko yapanga ngo impamvu yabikoze ngo yumvaga ko agomba kuhita mufatisha shuti zanjye ndabinginze niba ukiri umukobwa cyangwa se uri n'umudamu wijye gukora ikintu kivuga ngo ngugiye ngo gutwita ngo kugira mfatishe umuntu gute se hari abantu badakangwa n'inda ngo ndatwise uratwise aragufashije birangiriyeho erega nitukisuzugure igitsina gore turi abantu bafite imbaraga turi abantu bafite imbaraga zigize nyinshi imana yaduhaye imbaraga rero turi abantu bakomeye tubyara umuntu akabaho uzumva umuntu wese yavuze ngo akabura ni kaboneka ni nyina w'umuntu twubahe izo mbaraga imana yaduhaye muri twebwe twumve ko ibyiza birahari bidukwiriye kandi tuzabibona uko byagenda kose bishobora gutinda ariko igihe imana ibiguhereye nuko uko imana bikakunezeza ushobora gukora ibyo bintu byo gushaka navuga ngo kwiteza inda bikarangira nabi ubabaye n'umwana umuzanye mu buzima buzamubabaza rero mana ako kantu kamaze iminsi kankurugushura noneho nagize imana mora na kamera ndavuga ngomba kubibabwira n'ukuri nimba hari n'umushuti wawe uzi ufite ibyo bintu mu mutwe we ati ngiye ngomba gukoresha uko nshoboye akanirinda kugira mufatishe n'ukuri yabitekerezaho kabiri ibyo bintu akabyihorera umva uzabona urugo rwiza uzabona umuntu agukunde wishime wijya kwihomeka ku muntu utagufiteho gahunda ntago ari byiza dukura imibare mu rukundo cyangwa mu buzima bw'abandi bantu batadufite mu buzima bwabo ntago ari byiza njye mba numva birambabaza kuko nimba hari abantu nkunda kandi ngirira imbabazi ngize amahirwe yo gukorana na mama wanjye pe iki kintu kiri mu bintu bimbabaza kiri no mu bintu byatumye menya agaciro k'umumama cyane ariko kuko ubuzima bushaririye nabunyuzemo ko yako mama wanjye atari ahari wenda ni njye nari bubunyuremo ahari ariko njyewe ndavuga ibyo nzi ntago ndi bujye kuvuga ibyo nazi hari abafite ababyeyi b'abamama babuciye mu buzima butari bwiza n'abamama babo batabakunda ariko njyewe ubwo nzi ni ubutarimo mama wanjye pe mama w'umuntu ni umuntu ukomeye rero nawe uzavamo mama w'umuntu ugomba kuba umuntu ukomeye ugomba kwiyubaha ugomba kumva ko uri umuntu bagomba kurwanirira umuntu akitanga ku bwawe wenda ashaka kutitanga ngo bamurase kubera wowe ariko agomba gutanga buri kimwe afite kubera wowe umwanya we umva ibintu byose bishoboka akabitanga kubera wowe nukuri abantu babyumva kimwe nkanjye mumbwire muri comment nukuri tujye tugerageza kugirana inama twungurane ibitekerezo kuko mana yanjye ubwiza bw'umugore burangira mu munota umwe sibyo n'icyubahiro cyawe uri igitsina gore gishobora kurangira mu munota umwe utifashe neza nta mpamvu yo kwica amazi nta mpamvu yo kumva ko buri muntu wese agomba kukumenyera niba akatumenyerera atasibyo noneho mana yanjye nanga ni ukuri kw'imana abantu bajye badufasha batwumve pe abapapa batita ku bana babo ba mama wabo bamaze nko kwitaba imana umupapa akaba kubyara ari papa wawe ariko mama wawe yamara gupfa ukagira ngo ikintu mwapfa n'agakirarangiye aba papa babumva tuzabaho gute mwamwumva abo bana bazabaho gute umwana bari mutoya aba akeneye umuntu umureberera umuntu utakundi noneho wowe yizeraga wowe yabonagamo ejo hazaza uramutaye bamwe tubasanga ku muhanda kubera ibyo bintu kubera nyine umubyeyi kuhita gukuraho amaboko akavuga ntekereza ko baba bumva ko nyine ikintu gituma mugira icyo mupfana kiba kivuyeho kandi mu by'ukuri aba ari amaraso yawe iyo yandagaye ku muhanda ni wowe uba uhandagaye iyo ari umukobwa akagenda ukundi kuntu akamererwa noneho abakobwa twebwe byo biba ari bibi
bamutera inda akaba ararangiye akaba arabyaye ngo uwo mu muhanda wirwe azengurukana n'umwana mu mugongo ukabona ni ibintu biteye agahinda biteye n'isoni. Ni ukuri kw'Imana aba papa muri hano muri kunyumva ndabinginze sibyo ndabinginze ni ukuri muri abantu bakomeye muratubyara ariko mujye mukunda abana banyu mu gihe ba mama bavuye no ku isi cyangwa wenda niba banahari ariko none ikintu gikabije iyo ba mama wabo bamaze kwitaba Imana uhita ugira ngo umwana abaye mukeba niba ari uko muhita mwishakira abandi badamu bakabitaho mukibagirwa mama wabo ntabwo mbizi mumbabarire ariko ni ukuri kw'Imana njyewe hari benshi maze kubona abana nyine ubu ubona abaye hatishimye kandi afite umupapa we ufite n'ubushobozi da abenshi hari igihe babeshyera ngo nta bushobozi afite ngo niyo mpamvu ngo atabasha kumwitaho kandi akenshi nta n'ubwo umwana aba akeneye amafaranga aba akeneye kunamuganiriza akumva umubaza ukuntu ameze ugahangayikishwa n'ibye niba ari umukobwa yabona agiye muri period akagira umuntu umuganiriza ni ukuri kw'Imana aba papa namwe mwisubireho ni ukuri mudufashe mwite kuri abo bana ashobora kuba afite mukasa aho ngaho utamworoheye sibyo pe utamworoheye cyangwa umwana watamworoheye uri mujye muganiriza abo bana ari n'igihe umwana aba ari we mubi ariko iyo umuganirije nawe agira agatima kakagaruka. Mwakoze kunkurikira ndabashimira buri munsi Imana igikomeza ibandebere cyoroshye nyagasani ivange mu byanyu Imana ikomeze babe hafi ndabakunda cyane.